Blog Talk Radio. Bavandimwe turi kumwe kuri radio iteme kugira ngo mbakire kandi mbifurize imigisha y'Imana. Uyu mwanya dufataniriza hamwe gushima Imana kuba yongeye kuduhuriza hamwe kuri radio iteme kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Ubu kandi nejejwe cyane no kwakira umuvandimwe kandi umukozi w'Imana Madame Leah Karegeya. Tugiye kumuha umwanya kugira ngo atugezeho ijambo Imana yamuhaye kugira ngo atugezeho. Madame Leah Karegeya, ndakwakiriye kandi ndagushuhuje. Imana ibane nawe mu gihe utugezaho ijambo Imana yaguhaye kugira ngo utugezeho. Murakoze cyane umupasiteri Baniwe, nanjye ndagushuhuje kandi nshuhuje n'abakunzi ba radio iteme. Ubwo ndabwira kandi n'abatumva bose, abanyarwanda, abanyarwandakazi hirya no hino batumva n'abazatumva, ndabashuhuje mbese kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Mbifuriza n'uyu munsi udasanzwe, iki cyumweru ni icyumweru cya mashami, kera twakitaga amashami. Ni igihe twibuka urugendo rwa Yesu rwa nyuma asubira mu ijuru. Byanditse mu butumwa bwiza bwa Yohana 19:13, ndetse mu butumwa bwose ari Yohana, ari Mariko, ari na Matayo, hose ubwo butumwa buri mwenyine batwibutsa yuko Yesu ajya uko yari yarahanuwe ko azaza agendera ku ndogobe mu gihe cy'amashami. Abanyagatulika kenshi bajyaga twajyaga tugera imisatsi dufite palm tree. Ni igihe ngo Yesu aje ku ndogobe abisirayeli icyo gihe n'abayuda bakiye imikindo bashyira mu nzira n'imyenda bariyambura ngo abantu baranezerwa cyane. Bidoringa picture ya celebration idasanzwe kuko bari baje ko baje gutabarwa n'umwami. Nabo bari barakandamijwe nk'uko dukandamijwe, bari oppressed. So ngo baramubonye bararirimba ngo baragira baravuga ngo umwami arahari, baravuga ngo hozana hozana hozana, kandi ngo bivuze ngo save us, rescue us, ndetse ngo dukize. Ndibaza ko natwe turi mu gihe cyo kubwira Imana buri munsi ngo Mana dukize, Mana dukize. Abantu baraduhemukiye, ibintu byarahindutse cyane ku buryo umunyarwanda wese hari nibaza ko abavuga ati afite intimba cyangwa afite akababara avuga ati Mana dukize. Twese rero nyine muntu wese ndumva sinzi icyucamo muri iyi minsi, nanjye mfite ibyanjye bincamo, ariko ndumva twese twakwifuje guhamagara Yesu uyu munsi, natwe tukavuga ngo Mana dutabare, dutabare, dutabare. Ejo nagiriye ubuntu bwo kuza muri memoriyo ya Sina Paul Rwigara. Umunsi wabaye umunsi nubwo haba harimo kubabara, haba ariko wabaye umunsi w'ibyishimo, aho twumva ubuhamya bwiza buvuga imirimo myiza. Ijambo ry'Imana ratubwira mu byahishuwe yuko mu ijuru hari ibitabo bibiri, igitabo cyandikwamo nyine abantu bakijijwe bandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ariko hakaba n'igitabo kindi cy'imirimo myiza ariyo Imana izapimaho iha abantu ingororano zabo. Ni byiza cyane rero kumva ko twibutswa yuko tugomba kugira imirimo myiza, ariko cyane cyane ko duhamagara Yesu tugahabwa agakiza, ariko tubonera mu bugingo. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko ni muri Yesu tubonera mu bugingo, ni muri Yesu tuboneramo komorwa ibikomere. Ndishimye rero uyu munsi ukomeje kubana namwe kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ndumva ijambo mfite n'ibikwiye ko tuganira, ndumva umutwe ijambo navuze ngo twizera nk'ingabo ziteye ishyigika. Kuko umunyarwanda numva akeneye kwizera Imana, nicyo kintu cyonyine gishobora kudufasha kugira ngo twihanganire ibigeragezo ducamo, ducishamo n'abantu bakabaye aribo baturengera, aribo batugirira neza, ariko kubona tugirirwa nabi. Nta kindi dukeneye n'Imana, kuko Imana iraduhura kandi abizera irabasindikiriza.
ntatwerekane ubwo rero mbanze senge nk'uko bisanzwe tubanze dusenge kugira ngo umwuka wera bari buyobora n'ibyo ndi buvuge bigirire akamaro uri bubyumve n'uzabyumva kandi nanjye byongere kunkomeza mu kwegera imana kurushaho kuko nibaza ko twese turimo mu gihe cyo kwegera imana bidasanzwe nta gihe imana idakangurira abantu ibahe woningi itwara yibonye igihe cya sodoma imana yabwiye aburahamu ati ntabwo nakora ikintu kibi ntagize umuntu wanjye mbwira cyangwa se ukuntu ntanga woningi igihe cyose imana n'ubu ngubu kandi turabwirwa buri munsi ngo twihane twihane ubuhanuzi ni bwinshi ugiye ku ma yutubu ariko abanyarwanda ntibumva kandi ariko byose nyine bizabishobozwa no guhumuka kuko abizera nibo bahumuka imana rero ikigira neza ntabwo mbereka mbanza nsenga imana hanyuma tuze tujye mu ijambo uwiteka mwana tuza imbere yawe nta kindi kituzanye no kuza gushaka ubwiza bwawe bariya bayuda bose baranezerewe bakubonye bari bazi ngo ukunze kubakiza leta yari bamereye nabi y'abaroma ariko wari uze gukora ibirenze kubabohora mu bari babafashe nabi wari uje kugira ngo ubahe eternal life cyangwa ubugingo buhoraho icyampa ngo umunyarwanda wese mana abanza atari iby'ubugingo kurusha no gusaba iby'isi byo kujyamo umunsi umwe bikaba birakize ndasingize rero muri aka kanya mana ngo utugenderere kuri iyi radiyo kandi mana ndahesha umugisha n'abandi muri iyi radiyo mana baduhe umwanya kugira ngo dushyiremo ijambo ryawe kuko nawe ubwo bariyandikisha mu mirimo myiza mana kandi natwe abavuga ijambo ryawe abahabwa ubuntu natwe tubaza neza yuko mana ntabwo dushidikanya ko wandika mu gitabo cyawe ko ari igikorwa cyiza uburyo tugendere imana no kugira ngo abantu bamenye ubwiza bwawe bamenye ubuhanga bwawe bamenye ubuhangange bwawe bamenye ko ari wowe ushobora byose kandi hejuru ya byose ari nayo mpamvu yose ndiho kuko uzahoraho kuko ingoma yawe ntabwo iyo izashira uri imana idafite manda nk'ibigo twese tubona uri imana idahinduka nk'uko wabiteranye kikiri cyane ngo niko uzahora amana ndakwinginze rero mwana kugira ngo ijambo tugiye kumva rikuturutseho riyoborwe n'umwuka wawe kandi mwana uzibura amatwi yacu n'abazaryumva nabo rizabagirira akamaro kuko mwana ijambo ryawe kugira ngo nta jambo ryawe rimane kiri gusa ngo ndetse nk'uko imvura rimane kukagwa ku butaka bugatoha bashyira n'imyaka itera ngo niko n'ijambo ryawe rimeze turakwinginze rero ngo rize ugire umumaro aka kanya mpesheje umugisha umukozi wawe ndwanyi turi kumwe ngo mwana twese utugendereye tubonye umumaro muri mu gihe uduhaye nk'iki cyiza tugikoreshe neza ku bw'ubuntu bwawe urakoze rero mwana twumvise kimwe mu cyubahiro cyari gushinzwe byose gusenga no kwizera bya yesu kristo umwami wacu amen amen haleluya ndifuza rero gusoma ijambo iri mu baheburayi 11 tuze ku murongo wa mbere tugere ku wa 13 turasomera Hebrews 11 verse 1 to 13 reka tuhasome igice cya 11 murongo wa mbere kugeza uwa gatatu wa 13 kugeza uwa 13 kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri icyatumye aba kera bahamwa neza n'uko bari bagufite kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'imana nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara kwizera niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo kiruta icya Kayini kuba cyiza ni nako kwamuhaye guhamwa ko ari umukiranutsi ubwo Imana yahamyaga ko amaturo ye ari meza kandi niko kwatumye nanone akivuga n'ubwo yapfuye kwizera niko kwatumye Henoki mu ijuru ngo adapfa kandi ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka
kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana, amaze kuburirwa nayo iby'ibitaraboneka, akabaza inkuge yo gukiza abo mu nzu ye, niyo yacishije iteka ry'abari mu isi, aragwa gukiranuka kuzanwa no kwizera. Kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa, nuko agenda atazi yajya. Kwizera niko kwatumye aba umusuhuke mu gihugu yasezeranijwe, akaba nk'umushyitsi muri cyo, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo, abaraganywe nawe ibyo byasezeranijwe. Kuko yategerezaga umudugudu wubatswe ku mfatiro uw'Imana yubatse ikawurema. Kwizera niko kwatumye na Sara abashishwa gusama inda nubwo yari acuze, kuko yatekereje ko yasezeranije ari yo kwizerwa. Ni nacyo cyatumye umuntu umwe kandi uwo yari ameze nk'intumbi akomokwaho n'abangana n'inyenyeri zo ku ijuru kuba benshi, kandi bangana n'umusenyi uri mu kibaya cy'inyanja kutabarika. Abo bose bapfuye bakizera, batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo babiroraga biri kure cyane, bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Amen, amen. Nubwo twaba turekeye aho ngaho, iri jambo ryo kwizera ni ijambo ricyarenginga abantu benshi, cyangwa ni ikintu gicyarenginga abantu benshi, kuko Imana icyo yifuza ko twizera ibintu bidafatika, bitaboneka, bitanakwira mu bwonko bwacu, kuko twebwe nk'abantu dukunda ibintu bifatika, dukunda ibintu tubona, dufatisha n'intoki. Abongereza nibwo bavuga ngo Abanyafurika ngo their eyes are in their hands, iyo udafashe ikintu ngo ucyumve wumva utanyuzwe. Ariko ahangaha turabwirwa yuko kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi nta n'agacu. Eliya ngo niwe wasabye agacu, aza kubona agacu k'imvura, ariko nawe mu kwizera imvura isa kuboneka. Iki gice cya 11 nyine kigenda kitubwira abantu bizeye, mbese ni nk'intwari, ni intwari za Bibiliya zandikiwe kugira ngo tuzazirebereho, tubona ibyo zakoze, kugira ngo natwe bidufashe mu kwizera ko Imana koko ihari, n'ibyo tutabona n'ibyo tutumva ko bishoboka. Inaha muri bihugu tubamo bagira ibyo bita World of Fame cyangwa House of Fame. Ndibuka mba muri Tennessee nigeze kujyayo, ahantu haba handitse abantu bakoze ibintu bikomeye, areba athletes bakomeye, ariki mbese bagenda, ndibaza ko no mu state yandi baba bafite ayo maza, ni ibintu abantu bakoze ibintu by'ibitangaza. N'aba baperezida iyo barangije za manda zabo bakora libraries, buriya ba Obama bose bafite libraries muri site aho baba baravukiye, ukajyayo ukareba ibyo bakoze. Na Bibiliya rero nyine ifite this chapter yo mu Baheburayo itwereka intwari za Bibiliya, arizo zirimo ba Aburahamu na ba Nowa, n'abo bose bagiye batubwira nkaye n'ukuntu yagiye mu ijuru adapfuye. Abo ni abantu nyine bizeye Imana. Kwizera rero bidusaba iki? Icyo kwizera bidusaba, icya mbere ni ukumenya Imana. Ndibaza ko ari muri Daniyeli igice cya 4 umurongo, reka ndebe, avuga ngo de abizera Daniyeli igice cya 4 umurongo wa kangahe? But they will be strong and wise. And if you come as a Rico Avizera Barangua, you get it.
yuzi imana yawe yuzi imana yawe umenye neza udashidikanya yuko ibyo urimo byose ubizi ikindi umenye ko imana ikureba aho uri hose igihe imana ikureba ntabwo watinyuka kwiba ntabwo watinyuka kwica ntabwo watinyuka gusambana kuko uba wumva ko ijisho ry'imana rikuriho amen ikindi barumvira turaza kugira cyane cyane ndaza kwifata izina kuri nowa nowa dore ya nowa agereranye twayirinda cyane kuko yari mu gihe nta kintu cyose cyari nta mvura yari yarakaguye ariko yumvira imana dusomye muri genesisi gatanu umurongo waho wa umurongo waho wa cyenda genesisi gatandatu umurongo wa cyenda wenda kugera ku wa gatatu umurongo wa cyenda uru ni rwo rubyaro rwa nowa nowa yari umukiranutsi yatunganaga rwose mu gihe cya nowa yagenderanaga n'imana kandi yabyaye abahungu batatu shemu na hamu na yafeti kandi isi yari yononekaye mu maso y'imana yuzuye urugomo imana ireba isi ibona yuko yononekaye kuko abafite umubiri bose bari bononye ingeso zabo mu isi imana ibwira nowa imana ibwira nowa iti iherezo ry'abafite umubiri bose rije mu maso yanjye kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo dore nzabarimburana n'isi nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa goferu ugabanyemo ibyumba uyihome ubushishi imbere n'inyuma uyibaze utya uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge bube mikono 300 ubugari bwayo bube mikono 300-500 uburebure bw'igihagararo bwayo bube mikono 30 kandi uzace mu idirishya rizabe irya mukono umwe nuyirangiza hejuru umuryango w'inkuge uzawushyire mu rubavu rwayo uzayishyiriremo amazu iyo hasi n'iya kabiri yo hejuru yayo n'iya gatatu nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi urimbure ibifite umubiri byose birimo umwuka w'ubugingo ubitsembe hasi y'ijuru biri mu isi byose bipfe ariko nzakomeza isezerano ryanjye nawe ubinjirane muri iyo nkuge n'abana bawe n'umugore wawe n'abakazana bawe kandi mu moko yose y'ibibaho bifite umubiri byose uzinjize muri iyo nkuge bibiri bibiri ngo ubirokorane nawe bizabe ikigabo n'ikigore mu nyoni no mu bikururuka yabyo ari no mu matungo nk'uko amoko yabyo ari no mu bikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari bibiri by'amoko yose bizaze aho uri kugira ngo ubirokore kandi uzinjirane mu biribwa byose uzijyanire mu biribwa byose ubyihunikire bizaba ibyo kubatungana n'ibyo muri kumwe n'uwagenza atyo ibyo imana yamutegetse byose aba ari ko abikora haleluya nubwo twaba tumeze nk'ungaho amen nowa navuze nyine igihe ndimo kuvuga abazi imana yabo ngo bazakora iby'ubutwari kandi bazagororerwa nowa twabwiwe ngo yarakiranukaga yagendanaga n'imana kandi yariho mu gihe abantu bari baragumye imana yarabarakariye imana rero ijisho ry'imana ryabonye nowa ko akiranutse iba ari uhitamo kugira ngo yubake inkuge imana ifite ubushobozi yari ishoboye no kuba yazana inkuge yuzuye ikayimuha ikamubwira iti jya ahantu ku ruhande n'abana bawe n'iki ubyihorere ariko isitoriya nawe twigisha urukundo rw'imana nubwo abantu tuyinanira nubwo tubyita iriya yaranja igashaka igatanga woningu kugira ngo abantu bihane ijambo rero tubwira ngo nowa yubaka iyo ntuge yabwiraga abantu atumuze urugiye kuza bitwereka kwizera kwa nuko ntiyarigera abona imvura na rimwe ariko imana yamubwiye ngo hazaza umwuzure ariko akavuga imana yabivuze ubwo nibyo reka mbwira abantu
ariko yabwira abantu bakanga kumva. N'uyu munsi turabwirwa buri munsi ngo hagiye kuzaba ibintu bibi nitwihane. Ubutumwa buriho uyu munsi muri iki gihe no kubwira abantu kwihana, ariko abantu ntibumve. Nowa yubatse iriya nkuge, baravuga ngo yubatse ngira ngo iminsi ngira ngo urabindusha iza imyaka 120 yamaze imyaka ingahe ayubaka, kandi yayimaze mu mwaka ahumuzurizi. Iyo patience yose nta handi yaturuka utizera Imana, utizera yakubwiye ngo ukore ikinini. Ikindi tubona nuko Imana iguhaye misiyo, iguha n'ibyo ukeneye byose kugira ngo ukoreshe. Tubona Imana iminsi twafite ngo uko wabisomyera mu minsi twafite nga basi tubasi mubwira ngo uzazana ibintu bingana gutya, urugero uburebure n'ubu, ubugari n'ubu. Yamuhaye instructions zose. Noneho ukareba ikindi, uwizera agira obedience. Icyo Imana yamubwiraga noneho nicyo yakoraga. Imana ikitubwira natwe nk'abantu bayo ni uko tugira iyo obedience. Obedience y'iki ntabwo ari uko Imana itavuga. Hari ibiri obvious, tuzi amategeko y'Imana. Njyewe navuye mu idini y'Abanyagatulika twajyaga tubereka kigisimu, nzi amategeko y'Imana ngo uzajye wubaha Imana yonyine, ntuzarahire izina ry'Imana mu bisa cyangwa mu binyoma, ujye wubaha ababyeyi bawe, ntuzice, ntuzazuma, byose amategeko ya Mose nk'uko yayazanye. Twese abantu bose bagomba kuba uwaciye mu idini yari yose, wenda tuvuge tukiri mu madini, buri muntu wese ayo mategeko arayazi. Uwumvira Imana rero wamenye Imana ye, azi iby'Imana imubuze. Kandi noneho twebwe turi mu gihe cy'ubuntu, kuva Yesu aje akaba yarapfuye ku musaraba kugira ngo dukire ibyaha dufite n'ubwo buntu. Ugira subconscious yawe iyo wakoze icyaha uracyumva ko wagikoze, ariko noneho ubwira umunyabyaha Imana Jesus aravuga ngo ahora ahagaze ku rugi ukomanga ngo aze. Icyo dusabwa ni ukwihana gusa, aho twihaniye hose Imana iratwakira. Ndumva ari wowe wigeze kuvuga ijambo ryiza nyine uvuga uti nta cyaha utari abantu bantera amacumu ngo mvuze ngo iriya leta yababarirwa, ariko Imana nta gihe itababarira. Ndetse ko njyewe hari ubwo mbona ejo bundi ngira ngo neza narabivuze nti ntabwo mbona njyewe, hariho abantu baba bararinze nyine barabaye abakozi ba Satani nabo bari mu bwami bwabo badashobora kwigarura. Ariko wa mugani nk'uko mbivuga, Imana nta gihe ibidateze amaboko ngo tuyisabe ngo dusubirane. Ariko abazi Imana yabo bizera nibo turi uyu munsi. Uzi Imana ye arobinga. Ikindi avugana n'Imana. Kuvugana n'Imana gute? Kuvugana n'Imana mu gusenga. Arasenga. You plan wisely, mbese you plan purposely, hanyuma ukagira prayer ugasenga, hanyuma ukabana positive, ukabuza indi Imana usenga irabyumva ibyo usengera. Ikindi ugahozaho, kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo dusenge and seasonally, tujye duhozaho kandi dushime. Nicyo rero dusabwa. Abazi Imana yabo rero hari ibyo bintu uko ari bine barabikora, barasenga, bakavugana n'Imana yabo, bakagira umwanya wo gusenga, and they act on their faith, bakanakora. Ntabwo uzicara Imana ibishaka n'uwaba yaricaye kuko yari yamuzi kuko ari umukiranutsi nta kosa afite, iba yaramuzaniye iyo nkuge agashyiramo abantu na kwa kundi ko yamutekereje. Ariko Imana iratwimbaye iti ngo dukorane nayo. Nta gihe Imana idakoresha abantu muri misiyo yayo kugira ngo itugirire neza cyangwa ikure neza ubwoko bwayo n'ibihugu byacu. Ariko tugomba kuyumvira, tugomba no kuyizera, kuko ijambo ryayo riratubwira nanone ndumva ari Hebrews 6 hatubwiye ngo kandi utizeye ntabwo azashimisha Imana. Kugira ngo ushimishe Imana ni ukuvuga yuko ugomba gupurantinga kwizera muri wowe, ukamenya ko hari Imana yaremye isi n'ijuru. It is a fact. Imana niba wemera ko se na nyoko bakubyaye utari uhari bagukonsivinga, then you have to know iyi si ntiyiremye, hari uwayiremye, hari uri hejuru ya byose, kandi nyine turabisoma byose mu ijambo ry'Imana. Ikindi wizera nanone Imana asoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero turabwirwa nanone mu Baroma 5:10 ngo faith comes by hearing,
kwizera kwacu kuzanwa no kumva ntabwo ari ukumva CNN ntabwo ari ukumva BBC ntabwo ari ukumva radiyo itemena aya maradiyo yirirwaho ni ukumva ijambo ry'imana niryo bizana kwizera amen ikindi experts baravuga ngo umuntu umunsi yumva amagambo ari hagati y'ibihumbi makumyabiri n'ibihumbi mirongo itatu wakwibaza ngo every day wisuzumye asenteji y'amagambo y'imana wumva nangahe kuko turi no mu bihe bikomeye aho tuba turi muri whatsapp bakaboherereza ikintu waba uvuye ku kindi hakaza ikindi ubundi nturangize ejo sibona bwaga ati hari ubwo utarangiza ikintu ukaba wagiye ku kindi amakuru yabanye menshi ku buryo nibaza ko twasakopekinze imana ntabwo tuyiha umwanya imana itugirire neza kugira ngo tugire umwanya w'imana nibura wiwaborowekinge de ubuti ariko uyu munsi pasenteji numvise mu bintu byo numvise umunsi wose ikintu cy'imana numvise neza kandi ijambo ry'imana ririho no kuri izo whatsapp ushatse wazibona no kuri televiziyo 24/7 haba hari umuntu w'umuvugabutumwa dufite ijambo ry'imana nk'uko rivuga ngo rizagera ku isi hose ntabwo utabona ijambo ry'imana we have the bible on our phones now ntabwo wakwifashisha ngo wabuze uko wumva imana ushobora noneho kuyimenya kuko nyine ntumenya imana uzagenda usubya bintu bine maze kuvuga uzayumvira uzayisenga ikuvugishe uzaceceka uzi uratenti ushaka kumva ijwi ryayo uzayoborwa nayo kandi noneho uzafashwa mu kwizera kugira ngo ushobore kujyana nayo nk'uko nowa yajyanye nayo amen nowa nibaza yuko yagize ibibazo kuko icyo gihe nyine ntabwo byumvikanaga ngira ngo n'uwo yabwiraga aravuga turi ikigo uri mu biki ntabwo ushobora kuba ukubaka inkugera imyaka ingahe abantu bagucaho babona ukora ikintu batazi ibyo urimo bakwita umusazi I think ku bintu by'imana rimwe na rimwe we have to stand out alone kuko hari igihe dutukwa ngo uriya ngure nta bintu najya njya mu gusuzuguru bakamusuzugura ariko ibyo bikwiye kudushimisha kuko na Pawulo yaravuze ibyo bikwiye kudushimisha bikanaduha n'umwete kuko iyo bagusukira imana nibaza ko ari ryo shimo ukwiye kugira Pawulo niwe wavuze ngo ngewe ngo sinkiriho ni Kristo ndimo byari ibyo nishaga agaciro ibyo nahaga agaciro byambere igihombo yabibonaga nk'amata kwizera rero nyine ni ikintu gikomeye ku mukristo cyangwa ku muntu uri mu rugendo rwo gushaka imana kuko without it ntabwo nyine twashimisha imana kuba ngo tuba numva ari muri masaha niba nahitiza kuhasoma havuga ngo kwizera ngo ni nka wa wundi wubatse inzu urutare utanyeganyega na zahabu ijana na makumyabiri na gatandatu kugira ngo those who trust in the Lord are like Mount Zion, it doesn't shake. Kwizera imana rero biduha gukomera mu bibazo kuko indirimbo twatangiranye yavuze ngo tuzagezwe ngo ku isi nyine ejo ubabaye ejo bundi ejo bundi burira ejo bundi iteka ariko ibyo byose iyo wizera imana ntabwo ubura kubabara ariko ugira n'ibigukomeza ugiye wa muri Kristo mane tuzaze navuze ko ejo nari muri na Mariya ugiye ukandika aderini ambera kiro kubera ko namubonye akomeye mu mana namubonye afite bibiliya nk'ijambo ry'imana niyo rivuga ngo ikize esori niyo ntwaro cyangwa se niyo ntwaro twitwaza kugira ngo dukomerere ibyo turimo kandi ntabwo ari ukuvuga ko atarababaye ariko ni hahandi uvuga uti ndababaye ariko hari ikinkingiye you are in a strong tower ntakikwiyeganyeza uragwa ariko urabyuka atirisi urabyuka urababara ariko nk'ubu ibyo ngibyo kugira ngo ubigire ibyo bintu kugira ngo ubigire nuko ufite kwizera nuko ufite wegamye ku mana waramenye ya mana ndacyavuga wa muntu wamenye imana they know their god ndaza gushaka ijambo riri muri daniyeli ko ryaramfashe cyane daniyeli ko Ngo dusubire mu
iki gice cya cumi na rimwe umurongo wa cumi na gatatu gusubiramo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyo basezeranyijwe ahubwo babiroraga babiroraga biri kure cyane bakabyishimira. Urumva kuba wizera ukareba ibintu biri kure cyane ariko ukabyishimira utarabibona, ni ikintu ubundi kitoroshye kereka umuntu uzi Imana ye. Kwishimira ikintu kitaraza ugitegereje ariko utanakibona n'amaso yawe. Ariko haba haratubwira ngo abo bose batunganije abana ko batabonye amasezerano yayo, ariko kubera ko bari bayitegereje bakabyishimira, amen, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira. Abizeye Imana bazi ko ari abashyitsi n'abimukira, kuko uzi ko uri umushyitsi ejo uzagenda. Ntabwo rero kwizera Imana tumenye neza dushobora gusobanukirwa yuko hano muri iyi si turi abimukira tugenda enotayime, ntabwo tubyibuka tubyibagirwa cyane. Ntabwo wagirira umuntu nabi, ntabwo wakwicana, kandi uzi nawe ukwezi uzapfa ukagenda. Ariko ubona ukuntu ibintu bimeze, ukuntu abantu cyane cyane abanyarwanda ukuntu bicana, ukuntu abantu bagambirirana, cyane cyane abantu hari n'abifashisha ko bazi Imana bakagambanira bagenzi babo. Ariko umenye neza, usobanukiwe neza uti hano kuri iyi si ndi umushyitsi, ndi umwimukira, nta mpamvu wakwiteranya n'umuntu, nta mpamvu wagirira nabi mugenzi wawe, ahubwo wakwifuza bamwifuriza icyiza kikwifuriza. Kandi niko n'izindi jambo ry'Imana ritubwira kugira ngo dukunde mugenzi wacu nk'uko twikunze. Icyo wiyifuriza ineza ushaka kugirirwa nawe ukwiye kuyigirira undi. Ibyo rero ntabwo twabyishoboza. Nkunda Pawulo niwe uvuga ngo inshoboza byose na Kristo umpa imbaraga, kuko namenye kubaho mu bice no mu bwinshi ngo ariko byose nshoborwa na Yesu kugira imbaraga, ngo narwanye intambara nziza. Icyaduha kurwanya intambara nziza, intambara nziza yo kujya mu gakiza, tukamenya yuko umuntu ari nk'undi. Abanyarwanda bamenye ko umuntu ari nk'undi, ntabwo hajya haza ibisiko nk'ubu. Uyu munsi tugiye twumva ngo hari abavantara, hari abavayigana, ngo hari abiganye, hari abatariganye. Ibintu byo ubona yuko Imana irimo kutubonera hagati hano, ariko tukaba twaranze kwihana. Kandi Imana niyo yifuza yuko tumumenye, kuko iyo wayimenye hari byinshi wigutsinda. Ijambo ry'Imana riduha wisdom, riduha ubwenge butari ubwenge bw'isi, ariko ubwenge butuma umenya kubaho, umenya n'agaciro k'undi kundi mu buryo agomba nawe kubaho. Imana rero imana idufashe cyane, kuko dukurikije aya magambo twumvise twumvise Aburahamu ukuntu yizeye Imana. Aburahamu ngo yabwiye baba batazi yawe, undi baza gufatungura akakubwira ngo genda utayiyiga, ariko kubera kwizera Imana ukagenda. Kandi nawe yari umunyantege nke nkatwe. Aburahamu yarabeshye ngo Sara si umugore we, yagiye mu mateka yo muri Genesisi 12 akigira ukuntu yagiye, yagira akagira ubwoba atazakubita akabeshya. We all have those weaknesses, ariko iyo uri kumwe n'Imana kandi Imana imenya imitima yacu, ibizi impamvu wakoze n'ibyo byose ari kwiga, ariko irakubera. Twabonye ukuntu Imana yatabaye Aburahamu, yamaze kubeshyera umugore we, Imana igatuza n'abo yamuhaye ngo atamukora. Those are the miracles of those who believe and those who abo bumvira Imana. Aburahamu nawe azi iwabo Imana yaramubwiye ngo agende wenyine akora amakosa ajyana n'undi, kuva uko yagize ibibazo kubera rose nyuma yaho, ariko Imana si ari yifite isezerano ikomeza kujyana na we. Abizera Imana rero ijyana na we. Iyo ugeze kuri Yozefu
muri Genesis nk'ariya mirongo itatu na karindwi hakwereka Yozefu ukuntu yizeraga Imana kandi ukuntu Imana yamugenzeho bene nyina bakamwanga nk'uko bene wacu natwe batwanze bariya b'ikigali ukuntu twabanye nabo twari inshuti twari abavandimwe baratwanga baraduhohotera baratwirukana Yozefu bene nyina baramwanze baramwirukana ngo aramukunda umwana wabyaye afite ab'imfubyi nyina arapfa isara akagira icyo gikundiro akamukunda nk'umwana ariko bene nyina baramwanga bene kandi yavukiye mu muryango w'abagore benshi urumva ukuntu bamugurishije ariko imana ikamugendaho umukuru umwe akamurwana akamugore katumugurishe amaraso ye akatubarwaho n'aho ageze ariko akagira igikundiro cy'imana yari yamuhaye hari abantu bigirira n'igikundiro nubwo wabanga ariko imana yabo ntibazi ariko tubona ukuntu imana yagiye imutabara Yozefu n'aho agiriye kwa Potifari umugore akamubeshyera agafungwa akavuga ati siniyanduye icyangwa umunyarwanda akamenya afurika niyo siyanduye wenda imana yakwiye imana idufashe cyane numvaga twasoma nashaka kuvuga amateka ye n'uwa nyine kuko njyewe yankozeho cyane ukuntu n'uwa yakoze ibintu ari wenyine standa ukavuga uti nubwo bagutuka nubwo bagutunga urutoki ugahagarara wenyine kandi imana ikaguhagarara ikagutunga kwizera bituvura ubwoba uhora tuvuga ubwoba bw'abanyarwanda niyo mpamvu mvuga ngo adeline abahire wanjye kuko ntabwo waba uri hariya ngo uvuge ko uri kwivuga ukuri unariwe de kukugira kuzi kuri uzi neza ababaye nk'aba bandi twavuze ngo nubwo batabonye amasezerano yabo barebaga ibiri imbere ibyo bazabona byiza hari n'igihe waba utageze ku hari benshi bapfiriye kiriya gihugu ngo kibe cyiza ariko bakaba barapfuye na Rwigema twamuvuga nka Hirwa ntabwo yabonye ibyiza yifurizaga abanyarwanda ariko nibaza ko imana yabonye impesheni y'izuba kandi we yarebaga ibyiza bizaba nk'aba ngaba dusomye hano mu baheburayo cumi na gatatu ngo bavuga ko ngo bavugaga batyo ngo bakumbuye ibyo hagisomere isomero ari kandi ushaka kubivugisa neza ngo abo bose basuye bakizera batarabona ibyasezeranijwe ahubwo ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo amen iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza niyo yo mu ijuru nicyo gituma imana idakorwa n'isoni zo kwitwa imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu urumva abantu b'imana yishimira kuba imana yabo abo bantu isego abagiranye n'isi icyampa ngo twifuze gukiranuka twifuze itanike kuruta no kwifuza iki gihugu dushaka kujyamo kirimo umwanda kirimo iki tukabanza tugakizwa tukabanza tukegera imana noneho tukazajya no mu gihugu tukingerenga ibyaha ariko tuzi ko hari n'ahandi heza tuzajya umunyarwanda uzanyumva ejo cyangwa ejo bundi icyamuha ngo yifuze gakondo y'ijuru kurusha gakondo y'iwabo kuko umaze kumenya neza ko uhagaze neza mu mana n'iriya gakondo uzayibona kuko ijambo ry'imana muri Isaiah 59 umurongo wa mbere uravuga ngo ukuboko kw'imana sikugufi ngo twananiwe kutugira ngo ahubwo ibyaha byacu kuko abanyarwanda babaye abicanyi kuko abanyarwanda babaye abagambanyi kuko n'abibutsa abakozi b'imana babaye abagambanyi kuko umuntu atakigera umuvandimwe ejo mwene data Deline yaravuze ati sinzi ko igihugu kizongera kuba nka kera tuganire kera
kera umwana yita umubyeyi wundi umubyeyi we kera abantu bagitiza abanyabana ngo babaraze mu mago kera abantu babana neza niko twabayeho kera ati ibyo bintu sinzi uko bizagaruka sinzi uko abantu bavutse nk'uko twavutse ibyo bibazo byose dufite abantu bifuje gakondo y'ijuru uyu munsi ukavuga uti nubwo ndi kuri iyi si ejo nzapfa kuko tumaze kubona abantu benshi bapfa twaciye muri genocide nta munyarwanda udafite igikomere twarabibonye ariko kubona abantu n'ubu bashaka kwica abandi kandi bazi agahinda baciyemo ni ibintu biba bibabaje cyane ariko icyaduha ngo tube nk'aba twifuze gakondo y'ijuru noneho dushaka imana noneho dushaka agakiza tube ba abantu navuze abamenye imana yabo abayumvira abayihamagara abayisenga icyo gihe imana ntabwo izananirwa kugutabara ariko imana inibaza gutinda turasenga tukavuga ngo imana yanze kudusubiza tukavuga ngo iki imana yasubiza ute abantu bose barabaye abicanyi harabaye agatsiko karema bicanyi neza ugahora uteka uhura n'umuntu no guterekwa umwenda utakuzi ugatangira utarazikumberaje kunyica igikundoga imana ibidufashe cyane icyo nifuriza abanyarwanda bazanyumva n'abanyumva nibashake gakondo y'ijuru nibabanze bashake imana nibabanze bihane kandi kuko batabwiwe abahanuzi baravuga buri munsi ko hazaba n'ibindi bintu bibi birenze na genocide twabaye kandi bitewe n'iki no kutumva imana no kwimika amaraso bagira ngo bisome nanone iryo jambo ryo muri Isaya 59 umurongo wa mbere kugera ku wa kane reka tuhasome kugira ngo utwumva wese ndamwifuriza kugira ngo ashake imana ari wa wundi wamenye imana dore ukuboko k'uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kubumva erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa akanwa kanyu kavuga ibinyoma n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe ntawe uregera gukiranuka kandi ntawuburana iby'ukuri ahubwo biringira ibitagira umumaro bakavuga ibinyoma basama inda zigomwa bakabyara gukiranirwa ibyo bintu byose bivuga aho ngaho hari ikintu na kimwe wumva kidakorerwa hariya kidakorerwa n'abanyarwanda muri iyo si nako mu myaka ingahe tumaze ntabwo rero imana abantu bitodomba buri munsi ngo imana yadutabare ntabwo imana ijya dutabara tudakiranutse tudakundanye tutabanye tutunyuranyije ntabwo imana izaza ngo idutabare tuzakomeza tuzazana n'abandi bazi nabo badukandamize bazi nabo batugirire nabi umunyarwanda akazi twumva ntabwo imana inaniwe kutwumva ntabwo imana yatuye amatwi imana yacu n'imana y'imbabazi ni imana yacu irakiranuka irera ni nayo mpamvu itureka tukagira kwiga muri yo gukora ibyo byose kuko idushakaho igihe cyo kugira ngo duhindukire imana iduha igihe yaduhaye kwiga muri yo gucunga ikibi n'ikibi iduha n'umwanya itanga n'umwanya uhagije kugira ngo twihane ariko tukayimenya twabibonye nowa imana yagezeho yubaka intege kugira ngo abantu bongere bumve abajyaga kumva icyo gihe bajyaga guhunga ariko nabo banze kumva n'ubu rero turabwirwa ni mwebwe mu by'umuntu ngo ni mwihane murebe gakondo y'ijuru tugiye ahangaha mu ntwari z'abizera kuko kwizera bitera ubutwari ubwoba tuvuga ubwoba bwiza n'ubwoba bwo kwanga icyaha n'ubwoba bwo kwanga gucumura kuri mugenzi wawe n'ubwoba bwo kwanga kwica umuntu waremwe mu isi n'imana kandi uzi nawe kuva amaraso ntayava ubwo nibwo bwoba buzima nibwo butwari ni ubwoba bw'ubutwari imana rero idufashe cyane imana kandi twumva basire nasaga ngo dusome mu bese gatandatu abefeso Efesiyani gatandatu umurongo wa kangahe
murongo wa 13 kugera ku wa 18 abese avuga ati nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza mukwesa inkweto nizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo niko kuzabashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro mwakira agakiza k'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka niyo jambo ry'Imana mushengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi ku bw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira bera bose kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa kugira ngo menyeshe abantu ubwira ubwo ubutumwa bwiza Amen. Amen. Yes. And Murari ukuri mu banyarwanda kwarapfuye ibi ntago ari ibintu nkimba ibi ni ibintu nkimba buri munsi bagira bate bakabekera umuntu akaba yapfa barica umuntu bagashaka kumusura ibanga kumuvugira ibitari byo niyo mpamvu nashimye Imana ejo nyine wumva ubuhamya uzi ko bica umuntu barangiza bagashaka no kwangiza izina ry'ahantu hose ariko ubuhamya bwo twumva butuma n'abana bacu bavuga bati burya babeshyera dada bakangiza ba imfubyi ziri hanze ahangaha ukumva bahise se umuntu atarigeze yiba ukumva se bamwite umwicanyi atarigeze yica ibyo byose ahari Imana ivuga ngo nitwambare umukandara wukuri icyamunyarwanda ngo menye ukuri icyo ari cyo icyampa ngo ukoreshe ukuri nawe ufashe Bayibuli uvuga uti sinzabeshya mugenzi wawe kuko ni ijambo ry'Imana riri kugira ngo ntuzabeshye ariko Imana idufashe cyane kugira ngo ifite umusingi w'ubwami amen ngo hanyuma twambare gukiranuka ntabwo twabyishoboza nanone utazi ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana niryo ritwigisha niryo duhumenge muri maso ye haravuga ngo Yesu aravuga ngo nimwumva amagambo yanjye n'amategeko yanjye mukayakurikiza ngo muzahabwa ubwami ndetse muzajya mu bwami bwawe icyo dukeneye rero ni iki cyangwa icyo twiga ahangahanyuma ni uko izi ntwaro z'umwuka ari zo kugira ngo zidufashe kujya muri rugendo rwo muri iyi si twatangiranye n'indirimbo mvuga nyine ngo umunsi umwe tuzanezerwa tuzagira ibyishimo kubera ko iby'isi kuzaba tubivuyemo kuko mu isi turi mu ntambara ariko ni nayo mpamvu iri jambo rikubwira ngo twambare intwaro zose z'umwuka kugira ngo umuriganya ushobore kumenyesha now it comes back bijyanye n'ibyo kwizera twabuze kandi kwizera kuko kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana kandi twizeye ntituzashimisha Imana kandi ijambo kugira ngo nyine
twizeye n'uko twumva ijambo ry'imana. Ijambo ry'imana ryashyiriweho kugira ngo ridukore twingere, dukondeninge, ritwigishe, ariko nyine nk'uko nahoze mvuga ngo pasente igiye kugira ngo wumve ijambo ku munsi ku munsi, kugira ngo rikubahe ubihe umwanya ungana. Imana idufashe kugira ngo ubihe umwanya ukwiriye, kugira ngo ridushoboze ngo dushoboze na Kristo, kuko niwe uduha imbaraga. Twebwe turi abantu ntabwo twakiranuka, ariko kubamenya imana yabo buhoro buhoro barakiranuka, buhoro buhoro barigisha, kandi bakazagera ku by'imana ishaka. Ntabwo imana yaguhamye isiyo ngo nanirwe no kumwereka ibi bikore, wumvise karakitazi benshi imana yagiye ikoresha kandi bagasinda. Iyo turebye abagabo nka ba Daniyeli, ntabwo dufite umwanya uhagije wo kujya muri abo bose, ariko Daniyeli yari yarimeze kudahemuka. Iyo wiyemeje kudahemuka imana iraguherekeza, ikakugeza n'aho ugera mu rwo inzogo z'intare ducamo buri munsi. ntabwo turiho ku bwacu n'uyu munsi, turiho ku bw'imana, kuko iyo bitaba imana ntabwo bamwe tuba tukiriho. ntabwo uriya nka Eberina akiriho n'abandi benshi, kandi ntabwo aritwo ndavuga abari hafi yanjye benshi, ariko natwe izo nizo nzogo z'intare ducamo buri munsi, ariko imana ikadutwikamo n'abana bacu bakabaho. ntabwo ari ku bwacu, ntabwo ari ku bwacu. Hari amagambo menshi y'Imana dusubizamo kwiringira, kubera ko iyo twizeye irakiranuka kandi ifite imbaraga. Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu ifite ibyo byose byaduha guhangarana na Satani, kandi tukayikunda. ngo yaduhaye intwaro zose ngo nikirwane Satani zaduhinda. ntabwo Satani kurwanya, ahubwo twebwe dushaka kuyirwanya, tukayitsinda, tukanayirukana, kubera kwizera no guhagarara ku ijambo ry'Imana. Satani ntawe itinya, na Yesu ubwe yaramuteye, ariko Yesu yayisinze mu ijambo ryayo. Natwe rero niyo mpamvu nabwira umuntu wese ukumva kugira ngo ashishikaze cyangwa ashimutse no kumva yashaka kumenya ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryose. Imana rero itugirire neza, kandi itube hafi. Nicyo nifuriza buri wese, kugira ngo dushobore kandi dushoboze gushyira amanga, dushyira ubwoba, ahubwo twimike urukundo. Tukaba afite umwana wafite urukundo, bodi burave. Ndumva ntarongogoye, narangiriza wenda kuri wa muntu kuri narangiriza muri makumyabiri cumi n'icyenda kuri wa mwana wabajije nawe Yesu, wa muhungu mutoya wabajije Yesu ngo umuntu yajya mu bwami bw'Imana. Twese dukeneye kujya mu bwami bw'Imana, ari nacyo gituma naza mu ijambo ryo kwizera, kugira ngo uwizera wese abone inzira ye agomba gucamo mu buryo. Matayo cumi n'icyenda umurongo wa kangahe? Umurongo umurongo wa cumi na gatandatu ngo nuko umuntu aza aho ari aramubaza ati mwigisha mwiza nkora iki ngo mpabwe ubugingo buhoraho? Nawe aramusubiza ati unyitire iki mwiza? Umwiza ni umwe gusa, ni Imana. Ariko nushaka kugera ku bugingo witondere amategeko. Aramubaza ati ni ayahe? Yesu aramusubiza ati ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntukabeshyere abandi, wubahe so na nyoko, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Uwo muhungu aramubwira ati ayo yose narayitondeye, none icyo nshigaje ni iki? Yesu aramusubiza ati nushaka kuba utunganye rwose
genda ugurisha ibyo utunze maze uha abakene, nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru, uherekuze unkurikire. Uwo musore yumvise iryo jambo agenda afite agahinda kuko yari afite ubutunzi bwinshi. Yesu abwira abigishwa bati, ndababwiza ukuri yuko biruhije ko umutunzi yinjira mu bwami bwo mu ijuru, ndetse ndababwira yuko icyoroshye ari uko ingamiya yanyura mu izuru ry'urushinge kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Abigishwa babyumvise barumirwa cyane bati, ubwo bimeze bityo se ninde ushobora gukizwa? Yesu arabitegereza arababwira ati, ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana byose birashoboka. Amen. Amen. Ijambo ni ijambo rikomeye cyane kuko hari benshi baba birindira ubutunzi. Nk'uyu nguyu turabwirwa yuko yitondeye ya mategeko ya Mose ngo ntuzice, ntugasambane n'ikigeze, ariko kwiringira kuko ari muri ibyo bintu Imana ntabwo ikibuza kuba abakire no kugira ibintu, ariko ibyo bintu byawe urimo ubirimo ubibonamo, ese byaba ari byo byasinzira Imana? Ese uzi ko ari Imana yabiguhaye? Ese uwo mugisha warawukuye? Aha rero nyine tubona ko Yesu yamusobanukiye, aramubwira ati, ibyo byose ngiye ntanga n'imisoro, ngiye ndetse muha n'abantu byose byose, sinsambana sinkorike, ariko amubwiye ati, genda ugurisha ibintu nk'abakene. Ni bya bindi natangiye mvuga ngo hari ibitabo bibiri, hari icy'ubugingo, hari n'icy'imirimo, kandi byombi biruzuzanya. Ubu rero yagiye babaye afite agahinda ngo bamubwire ko imitungo yayitanga. Imitungo twabonye ba bandi bavuga ko myinshi ari abakire n'abimukire, ntabwo batinda ku bintu. Icyo Imana yishimira ni uko ibyo ufite ubinezezwamo n'abandi. Ejo twabonye ubuhamya bwiza, ibyo ufite ubisharinge n'abantu, ubwo bukire bwawe ubugabane n'abandi. Ariko niba uvuga ngo abantu benshi wigishije ikintu cy'imirimo, imirimo gusa ukumva ngo urakora kugira ngo bakumenye, kugira ngo bumve ko ukomeye, ufite icyubahiro witwa perezida, ngo ubigenge ibyo birahagije, umuntu aza yikubita hasi akihindura Imana ye, ibyo byose ni ubusa imbere y'Imana. Imana idufashe cyane. Abigishwa be baravuze ngo tugire dute, urabona nabo kuri ibyo ngo dute noneho uzakizanira ki? Imbere y'abantu ntibishoboka, ariko imbere y'Imana birashoboka. Pawulo niwe wavuze ngo dusengera na Kristo duhe imbaraga, ntabwo tuzi twakwishoboza ibi byose nyine. Hari uvuga ati, ibyo ni ibintu byanditse bya ba bandi basabwe barasore nta n'ikigenda cyaje kugurunga ibyo byasohoka, ariko ku usenga Imana kuri wa wundi navuze ngo abamenye Imana yabo, abamenye Imana yabo birashoboka kubaho mu byiza kandi byinshi, kandi bakabibandamo n'abandi neza, kandi bakazava muri iyi si badahemuka, bakazava mu isi bagasiga izina, bagasiga izina ryiza, bagasiga izina umusozi ryiza rizavugwa, bene uwo muntu nta nubwo aba yarapfuye aba ariho, kuko n'ubundi haba hapfuye umubiri kiri kibaho, ukayumva na hano mu isi ndetse no mu ijuru bahaba. Imana rero idufashe cyane kugira ngo twe gutsinda ku by'isi cyane, kandi noneho dukiranuke, bambare ukuri, ingofero y'agakiza ntishyizeho, kandi noneho tugire ubwo butumwa bwiza, ijambo ry'Imana. Ijambo rero ry'Imana rigire muri twe, kandi dusengere no kugira ngo ibyo byose twifuza gutwifuriza n'igihugu cyacu bizabe. Turere Imana idusabe ne twese ni ugukiranuka, ni ugusenga, ni ugukizwa, ni ugusengera kiriya gihugu cyacu kugira ngo nidukiranuka Imana izadukiza kandi izadusengera. Kuko nta bibi biramba igihe turagira nyine na Nowa yagiye kubakiriya nk'ibyo Imana yamaze gutanga cyangwa ihagije abumvise irabasiza, kandi Nowa n'umuryango we n'ubwo bari kamenya yabasize kandi hagati uzanandi basa irongera rimabushye. Imana yari kugirire neza ndumva harondogoye ari ayo magambo nari mfite, ntanimbaza ko uzayumva akahita haza amufasha akamwubakira kwizera. Amen. Amen.
hallelujah, hallelujah. Niba hari icyo wakongeraho hari umugisha twiza. Aya ntacyo gusa kwizera ni cyo twese dukeneye, kuko abantu bagiye bagira ibibazo mbere hose no mu gihe Yesu yari kumwe nabo ndetse n'abigishwa be, hagiye habaho ibibazo biturutse ku kwizera guke. Yesu ntiyasibaga kubacyaha, ababwira ati mwa bafite kwizera guke mwe, ariko iyaba twagiraga kwizera nk'uko babivuze kuzuye, kudakebakeba, kudaca hirya no hino, ni ukuri hakorwa byinshi cyane. Ariko nk'akabuto ka sinapi, kuko ni ukwizera guto cyane, ni ukuvuga ngo nta kwizera tugira rwose. Niba dusabwa kugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi gusa, na byo bikaba byaratunaniye. Ariko Imana ishimwe kuko Imana ishimwe cyane kuko iyo tuyegereye kandi tukayisunga muri byose, iratuzahura ikabidufashamo, kuko niyo dutezeho byose. Kuko twebwe twamaze kugurwa no gutwarwa n'ibyaha, ntacyo turi cyo, yaba ikintu cyitwa kwishyira hejuru cyatuvagamo, tukumva ko ntacyo turi cyo, tukicisha bugufi. Nicyo twese dukeneye, twakwemera kwegera Imana, tukemera kuyisunga ikatuyobora. Ariko mu gihe cyose tukibwira ko hari icyo turi cyo, ko hari icyo dushobora kwacivinga twebwe ubwacu, ntacyo tuzageraho na gitoya. Nuko ubwibone kandi Imana ni wowe twizeye, ibyo tuvuga byose n'ibyo dukora byose Imana twizeye nk'abantu, ntacyo twakwishoboza. Ikigambo ryawe ryakubwiye ngo ku bantu ntabwo bishoboka, ariko kuri wowe ibintu byose birashoboka Mana. Naho kuvuga Mana ubwo bwibone ushake waburangiza, ariko icyo dusaba ni ukugira ngo Mana abantu bagire ubushake, kuko Mana ntawe ushyiraho igitugu kugira ngo akunze, ahubwo twese waduhaye kubiyiri kugira ngo Mana twakire agakiza kawe k'ubuntu, kandi ugendane natwe ukugirire neza. Rero Mana ubwoko bwacu bw'abanyarwanda dusengera cyane cyane igihugu cyacu Mana, wowe ikitubangamiye urakizi kukurusha, kandi Mana agahinda k'abantu bakabona. Turakwinginga kugira ngo Mana agahinda kabo ugahindure umwete wo kugira ngo bashake mu maso hawe, babone agakiza kawe Mana, bashobore kubabarira na Mana, kugira ngo buri muntu yite intungane afungurike ku migenzo ye Mana. Koko twarasumuye, twese twarasumuye, ariko Mana ikibabaje ni uko ntawemera ko yasumuye ahubwo ashaka kubikurira indi. Basubirize rero Mana kuko ijambo ryawe riratubwira ngo twakirirane ibyaha. Basengera abanyarwanda Mana, abazi neza Mana ko bagize uruhare mu kubabaza bagenzi babo, bashobore kwakira ibyaha Mana bihano. Imana urasababarira kandi uzarindira igihugu cyacu. Turakwinginze Mana kuko tuzi yuko umuntu umwe ashobora guteza ikibazo igihugu Mana, twarabibonye muri Yosuwa gatandatu ubwo Asiyani Mana yakoraga icyaha, maze intambara ikabananira kandi Yosuwa yaranyishaga igihe cyose. N'ubu rero Mana dufite abatumiwe Mana batuma igihugu cyacu gikomeza kugira uburinzi, gihorakeneye umwijima gihora mu miryango. Turakwinginze ngo Mana ubushobozi bwawe Mana turakwinginze kugira ngo ugire abo ukoresha kugira ngo habe intungu ikigaragara, kuko urabizi Mana. Na cya gihe Eliya yavugaga ngo nusigaye wenyine, baramubwiye ngo usigaye ibihumbi byawe birinzwe Mana. N'ubu turabizi ko mu Banyarwanda hari abo
bashobora kuba mana bakiri inyangamugayo nuko tureba nk'abantu tukabona nta n'umuntu tugisigaranye ubutumwa bw'icyubahiro ariko mana wowe urabazi abuze ahaguruka bakayitabara mana nk'uko wabwiye wakoresheje Moridekayi na Esiteri mana bagasanga urukundo rwabo nk'uko mana wahagurukije ba Debora bakaba ba abajyaga inyakuri mana uracyafite ubwo bushobozi n'ububasha bwo gushaka uko uri imana idahinduka kandi imana Amen. turasenga ngo mu gihe cyawe gikwiriye mana utabara abanyarwanda kandi tuzabyishimira mana ndi umwe mu bazagushima mana ko mbisenge igihe cyose Aleluya. turasenga mana ngo ukoreshe bose babyifuza kandi babishaka mu mwuka mana kugira ngo igihe kizajye gisubize dushime izina ryawe Amen. urakoze rero kuri aka kanya waduhaye urakoze ku garagikomeye urakoze ku magambo twashoboye kuvuga nayo twavuge nayo imana yavuze neza yavuguruwe kuko mana twebwe turi abantu turakosa ariko imana nta kidakora neza mana turagusabye rero ngo duhe umugisha wawe duhe umugisha n'abo bakoresha iyi radiyo n'iyi radiyo y'umugisha kubera mana kuba yashoboye kugira ngo amajwi yacu ashobore kugira icyo avuga ku bwiza bwawe Amen. urubyaro rwacu ruri hirya no hino ngo uruheshe umugisha kandi ukomeze kubirinda inyabya ya Satani twavuze kuvuga Mana urakoze rero Mana kutwumvise ishimwe n'icyubahiro ngiye kukuzamurira byose dusenga no kwizera uzayitwika umwami wacu Amen. Amen. Aleluya. Aleluya. Amen.
Come and come and tell me, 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 come and t